kubasuza cyane aho muherereye hose nizere yuko mumeze neza cyane aho muri hose. Uyu munsi rero mfite inkuru itari nziza cyane, inkuru ibabaje buri muntu wese urayumva, mu by'ukuri ndumva imutera intimba cyane. Iyi nkuru rero nayandikiwe n'umwana w'umukobwa, umwana mu by'ukuri wubaha Imana, umwana waruri mu rukundo yizeye ati Uwiteka yamfunguriye inzugi, ubu ngubu ngiye gukundana, ubu ngubu ngiye gutuza. Byatangiye gute rero? Uyu mukobwa ukiri mutoya cyane yaje gukundana n'umusore bahuriye mu rusengero. Umusore aramwitegereza uburyo umwari yari yitwaye ari kumwe n'umuryango we, maze umwe mu nshuti zabo za hafi aza kubahuza bombi basengera mu rusengero rumwe. Uyu mukobwa rero rimwe aza gusura wa mukobwa w'inshuti ye, aza kuhahurira na wa musore babonaniye mu rusengero. Bamaje kuhura rero umukobwa arasezera urugo ati reka ntahe, wa musore nawe ati reka ntahe. Noneho bombi bafata inzira barataha, ariko bombi murabyumva ko bahuriye kuri wa mukobwa w'inshuti magara y'uyu mukobwa wagize iki kibazo. Baje gutaha rero umusore agenda aganiriza uyu mukobwa ijambo ry'Imana cyane. Umukobwa aranyurwa kubera yuko yakuriye mu muryango wa Gikristo, ni umwana ukijijwe cyane. Abonye umusore uvuga amagambo yubaka, harimo urukundo, arimo ijambo ry'Imana, arafashwa cyane, yumva bimuteye kuba bamenyana bihagije. Ubwo byari mu 2010, mu 2015 umusore, kuko bari bamaje iminsi baganira, umusore yegera umukobwa aramubwira ati ese twakundana ubu ngubu. Umukobwa rero yari yagize amahirwe abona uburyo yajya kwigira mu bihugu byo hanze. Umusore rero amaje gusaba urukundo umukobwa aramubwira ati ndimo nditegura kujya hanze, sinzi niba uyu mwanya mutoya dufite kano kanya hari icyo twakora kano kanya ko twakundana. Umukobwa rero aramubwira ati ndumva bitashoboka kano kanya kuko ndi mu bantu bari kugenda. Umuhungu ntiyarekera aho ngaho, bisa nkaho acitse integeho gatoya, ariko aragenda. Umukobwa ajya mu bihugu byo hanze, umusore asigara iyo ngiyo aho yaratuye. Aho byaje kugera rero mu 2017 umusore ari iwabo yumva telefone iramuhamagaye, umukobwa ati ntago nakwibagiwe kandi n'amagambo wambyiye ndacyazirikana. Umukobwa ati ese urakomeye, uracyari single, bimeze gute? Umusore ati yego ndacyari single. Kuva ubwo ngubwo rero barongera baracudika barakundana, rwa rukundo nyarwo barakundana. Umukobwa konte yose iragenda irera ngo de, kuko yoherezaga umusore amafaranga, haba no kujya ku ishuri, haba no gukemura utubazo twari dukenewe gukemurwa kuri uwo musore. Mu by'ukuri umukobwa yitaho cyane uwo musore. Byaje kugera aho ngaho rero umusore aramubwira ati ko numva ashaka ko tubana mu by'ukuri, ko nasenze Imana, ko numva yuko hari ikintu Imana yashyize ku mutima wanjye. Umukobwa ati nanjye sungiriza kuko ndagukunda cyane kandi ndi tayari kugira ngo ngufashe kugira ngo uze. Umukobwa rero yakoze ibishoboka byose, yishyura abaloya, yishyura buri kintu cyose kugira ngo uyu musore abashe kuva aho yari ari yegere uwo mukobwa. Umusore rero umukobwa amubonera impapuro, umuhungu araza abana n'uwo mukobwa. Umukobwa rero amaze kubona umuhungu amugezeho ati haleluya, isezerano ry'Imana ryageze, ndishimye cyane kubona ungeze iruhande, ikisigaye gusa nuko twubaka urugo. Umusore amaze kugera aho ngaho yihutisha ibintu by'ubukwe cyane, ati reka dukore ubukwe kano kanya kubera yuko mbona igihe kigeze, reka dushakane. Umukobwa rero ati reka tubijyanye buhoro kano kanya, reka tubanze twiganeho, ariko ntitwihutire gukora ibintu by'ubukwe, ubanze ubone akazi, ubanze wiinstalle by'ukuri. Umuhungu arabyihutisha cyane ati ntago nshaka yuko bitinda, reka dukore ubukwe kano kanya. Umukobwa ati urabona yuko mfite amadeni menshi ya banki, ndetse nageze naho ngurisha ibintu byanjye kugira ngo ngufashe igihe waruri iyo ngiyo, rero
dukeneye kugira ngo tubanze twiyubake mbere yuko dukora ubukwe, dutumire abavandimwe yewe turebe ko n'abantu wasize aho wari uri baza kano kanya, tukaba bakaza no mu bukwe bwacu bakabutaha. Umukobwa rero abona uburyo umuhungu ari kumwihutisha uko nguko, ariko arabyihanganira uko nguko. Umuhungu nawe atangira guhindura isura, atangira kwibaza ibintu byinshi, ati kubera iki unyangiye ko dukora ubukwe kano kanya? Ati muri we yiyumvishaga yuko kuva aho yari ari guhita musanga mu mahanga bahita bakora ubukwe ako kanya, ariko abantu bazi izo processes akenshi ntabwo ari uko bihita bimera, bisaba igihe runaka. So umukobwa rero yaje kugira buri muntu wese agira vie privée ye, akenshi ugafata agakarne ukandikamo agenda yawe, ukandikamo inkuru zawe, ugasaba. So ni umukobwa w'umurokore cyane, arakijijwe, asaba Imana ati Mana ndagusaba kugira ngo uzandinde ibibi byose, Mana ndagusaba kugira ngo undinde ibyatuma nshumura, ibyo bintu byose akagenda byandika muri agenda ye. Nyamuhungu rero aza kugwa kuri iyo agenda, asoma ibyo bintu uwo mukobwa yandikaga, asa nkaho abyira Imana, amubwira ati Mana ndakwinginze undinde yuko nagwa mu cyaha, Mana ndakwinginze kugira ngo undinde yuko nagwa mu busambanyi. Uwo musore rero aguye kuri agenda, mu mutwe we ikintu cyahise kiza, yaravuze ati uyu mukobwa n'ubundi yari umusambanyi. Uwo musore rero ararakara cyane, noneho amaje kurakara uko nguko araceceka, acecetse. Umukobwa abona habaye impinduka nyinshi cyane, ariko aho ngaho dusubiye inyuma, bakimara kubonana, mwabyumvishije ni abantu b'abarokore cyane, ntabwo bari bamenyereye ibintu simbizi by'urubyiruko rw'ubu ngubu. So baje kugira ikibazo, baza gusomana bino byo kwiyambarasa. So basomanye rero, umusore abariho ngo abihera avuga ati yagiye ku mavi asenga Imana, Imana imwereka yuko icyo cyaha bakoze cyo gusomana ibaciriyeho iteka, yuko ni icyaha gikomeye cyane mu by'ukuri, yuko Imana yasenze uwo musore ngo yamweretse yuko urukundo rwabo ntaho rushobora kujya, kuko baguye mu cyaha gikomeye cyane. So umukobwa rero agira urujijo, ariko ntiyamenye impamvu ki ari kuzana ako kantu gatoya ko kuvuga yuko ko basomanye ngo Imana yamweretse. Mu ndetse n'abakozi b'Imana nabo basenze barabimwereka yuko baguye mu cyaha gikomeye, yuko yuko batagomba kubana. So uwo musore rero yaje kunyarukira mu yindi eta, aza guhura n'umuntu biganye, amushakira y'akazi. Amaje kumushakira y'akazi rero, umukobwa asigara aho ngaho arishima cyane, atinda nezerewe kubona yuko ubonye akazi, ahari ushaka gukora cyane ukamfasha kwishyura aya makredi, kwishyura aya mafaranga nakopesheje banki kugira ngo ugere aha ngaha. Umusore rero agezeyo ahita batura telefone, ahamagara wa mukobwa aramubwira ati niko bimeze, Imana yabinyeretse yuko udashobora kuba umugore wanjye. Umukobwa rero yumiwe, ubu ngubu yikoreye amaboko, amafaranga ishyano ryose agomba kwishyura banki, umuryango wari witeze yuko bagomba gukora ubukwe, ubu bose batangaye kubera yuko umusore murabyumva yuko yamuhindutse ku munota wa nyuma. Gusa bari bamaranye ikintu cy'ukwezi kumwe gusa, kandi nibwo yari amaje kugera muri icyo gihugu uwo mukobwa aherereyemo. Umukobwa rero ari mu rukundo by'ukuri, kandi aravuga ati niwe nakunze, namutayeho hafi imyaka myinshi cyane, murabyumva namwe kuva mu 2010. Umusore babonanye muri ibi bihe, akaba amutaye hashize gusa igihe cy'ukwezi kumwe. Umusore rero yagiye, umukobwa ntazi aho umusore aherereye, nubwo yavuze yuko yagiye mu yindi state kubera yuko yakuyeho telefone, yamublotse ku ma social media ye yose. Umukobwa ari kwibaza ati nazize iki muri makeya? Ese nuko nanze ko nkora mariage nawe? Ese koko ijambo ry'Imana ryaba ryavuze yuko kuko twasomanye ariyo ntandaro yo kugira ngo ntane nawe? Ikindi ati ese kuba yarahise amfatira umwanzuro wo kuvuga ati nabonye agenda nkasomamo yuko
Imana nasengaga ambyira Imana ngo zandinde icyaha cy'ubusambanyi bigenze gute. Umukobwa rero ari kurira cyane ati nimumfashe bavandimwe mumbwire icyo ngomba gukora. Uyu musore ko namukunze ko namwimariyemo ati sinzi icyo nazize rero ati nimumfashe mugire icyo mumbwira kuko ndababaye cyane. Ni ibaruwa ndende cyane yanditse nuko nagerageje gukora resume cyangwa se summary yayo kugira ngo mubashe kubyumva neza. Nizere yuko rero hari icyo murafashaho uyu mwana w'umukobwa ubabaye cyane kandi ukeneye inkunga y'abantu bamukomeza kuko arababaye cyane byumvikana na buri muntu wese. Musigire ibitekerezo byanyu aho hasi ikintu agomba gukora mu by'ukuri kugira ngo agumye amererwe neza. Murakoze, Imana ibarinde aho muri hose kandi uzirinde guhemuka mu buzima bwawe niba wabonye umukunzi. Niba bitakurimo mu by'ukuri wabirekeraho ngaho. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao.